umunyarwandakazi w'uburanga n'ikimero kidasanzwe uzi ku mazina ya Yoro The Queen, wamamaye cyane kubera amafoto atandukanye yagiye ashyira ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko Instagram. Byaje kuba rero akarusho ubwo uyu mukobwa yifotozaga bwa mbere yambaye udupfukamunwa ku mwanya wisutiye nyine apfuka ku mabere. Ibwo icyo ni igihe cya coronavirus yadukaga, byatumye atangira kwamamara kugeza n'ubu akaba afite abantu benshi cyane bamukurikira ku nkuta nkoranyambaga cyane nka Instagram. Ikiriho rero ubu ngubu ni uko yahinduriye ubuzima bw'umusore wamusabye, ubwo uwo musore nyine yararwajije nyina mu bitaro agahura n'uyu mukobwa akamusaba ndetse nawe agahita amusabira umugisha. Uyu mukobwa w'ubwiza n'ikimero bikunda gutangaza abantu benshi cyane atari mu Rwanda gusa ndetse no hanze y'u Rwanda, yatunguranye nyine akora icyo gikorwa cy'urukundo n'ubuntu butangaje ndetse agikorera umwe mu bafana be wari umusabye ubufasha nyuma yo kumubwira ko arwaje mama we ndetse ku inzu babamo benda kubasohoramo kubera kumara igihe kirekire batayishyura ubukode. Uyu musore rero wamwatse ubufasha yagize ati: muraho neza Yoro, ni ukuri nabonye ufasha abantu none nanjye ndagira ngo ni ukuri ufashe. Narwaje mama wanjye imyaka 5 ndeka ishuri, ariko wumve ko no kurya ari ikibazo kuri twe, ibaze kurwara ukanicwa n'inzara. None no mu nzu baduhaye ukwezi kumwe gusa ko tugomba gutaha, kuba ukwezi gutaha nyine tugomba kuba twayivuyemo. Nkwandikiye amarira n'ikiniga ari byose, umbabarire unyumve. Ndagukunda, Imana iguhe byose wifuza. Niyo waduha akawunga n'ibishyimbo wabukoze. Yoro The Queen akimara kubona ubutumwa bw'uyu musore wamwandikiye yifashishije agasanduku k'ubutumwa bugufi ka Instagram cyangwa se DM, yahise amugira impuhwe amuherereza amafaranga 900,000 y'u Rwanda akoresheje Momo cyangwa se Mobile Money. Benshi bibakora ku mutima. Yoro rero akimara kumuha aya mafaranga yahise yandika ubutumwa bugufi bugira buti: hari igihe Imana iguha kugira ngo uhe n'abandi, bitavuze ko ari uko itabazi, ahubwo ni kugira ngo imirimo myiza yayo igaragare mu bantu bose. Uyu mufana we akimara kuyakira yasazwe n'ibyishimo bidasanzwe, maze ahita avuga ko ari we muntu yahuye nawe kuva yabaho ndetse ko niyo yahita yipfira yakumva ameze neza. Nakwibutsaga kandi ko uyu mukobwa amaze kuba icyamamare kuko arazwi cyane no hanze y'u Rwanda, ubu akaba akurikiranwa n'abarenga 74,000 kuri Instagram, aho akunze kwigaragaza cyane. Reka nongere ngushimire wowe ukomeza gukurikira ibiganiro, inkuru ndetse ureba na filime tushyira kuri Bushake TV. Nkwibutsa ko niba uri mushyuka wetera gukora subscribe wayikora kano kanya, kugira ngo uzajye nyine ubasha kubona ibidushyiraho byose umunsi ku munsi. Sinarangiza kandi nakwifurije kugira ibihe byiza, nkubwira ati Uwiteka Imana akomeze akurinde aho ibyo wifuza byose. Ciao ciao, ni kuri Bushake TV.